Yo, turi ku mirongo y'imbere ku rugamba mu butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo aho bitoroheye habe namba ingabo za M23 zikomeje gusukwaho amabombe menshi cyane umunsi ku munsi yewe nk'ubutaka nabwo ari ubwabo ndetse ngo ibyo gufata Repubulika Demokarasi ya Kongo ubutegetsi bwabo iyo byose ngo ni ibintu bagomba kwibagirwa ku rwego rwa nyuma iyo byose byongeye kumvikana mu busesenguzi bwimbitse natwe turaza kwibandaho mu buryo urambuye ese mwamenye neza ibyo M23 ku banyekongo mushobora gukorerwa bitunguranye cyane ndetse mukazicuza mu buryo budasanzwe ngabari kugendera mu kigare yewe bakanga neza Félix Antoine Tshisekedi igihe kizagera babyifuze babibure ibyo byose bikubiye mu ngingo ziremereye cyane natwe turibuze kugarukaho si ibyo gusa ariko nanone kandi kurundi ruhande aho bita kanzenze abasirikare babarirwa muri 77 bose batakaje ubuzima ese byagenze bite operasiyo iteye ite ni raporo z'ingenzi na update zigezweho kuri uyu wa kane tariki ya 29 ukwezi kwa 8/2024 mwese muze aho muherereye hose mu bice bitandukanye by'isi kugeza amakuru agezweho umutekano politiki na diplomasi ku rwego mpuzamahanga mukande like subscribe ni munsi gato iyi video tujye tubana mu nkuru zigezweho umunsi ku munsi nibyo koko umurwe M23 bikomeje kuwana nabi cyane muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo umunsi ku munsi hakagaragara neza ko barimo gutakaza abasirikare benshi ariko mwese mwumvishe ibyo bibombe byabandikiwe ku munsi yewe ibirimo kugera mu kazi gakomeye noneho ngo bakasiguzima ngo bagapfa nk'ubushwiriri ndetse ngo urupfu rwanutse kuri bo bamwe mu banyekongo bari muri iki gihugu bakubwira neza ko imirambo yabo ikomeje kubanukira mu buryo bukomeye aho ni muri kanzenze bivugwa neza ko bagabweho igitero karabutaka n'abazarindo bifatanyije n'ingabo za FARDC ngo babanagamo amatunda icyo bise misile ubundi ivumbi riratumuka byanyabyo ngo barirukanka abandi bakwira imishwaro ndetse ngo bigaragara neza ko abandi barenze mu myobo nk'ibisanzwe bigendanye n'uko mu bwisho bwabo ngo ari ukwisha mu myobo babizwiho mu buryo bukomeye ariko nanone nuko uyu murwe M23 mu kugaragara ukwirakwiza propaganda zawo kugaragaza neza ko ubutegetsi bwa Félix Antoine Tshisekedi ntacyo bushoboye bwateranye abaturage b'igihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo noneho wongeraho abavuga urimo ikinyarwanda bikaba ibindi bindi yewe ngo ijoro ribaro wariraye ndetse utarabona niwe uvuga nkuko abasesenguzi nibo babikomeje kugenda bigaragaza ibintu by'ingenzi bikomeje kumvikana murwe M23 ikiswe lobbying ku bigendanye no kumvisha abaturage b'abanyekongo ko ubutegetsi bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo aribwo buri mu makosa nyamara ubwabo birengagije neza ko aribo batumye abaturage b'abanyekongo bahambira utwabo bakikorera uturago ndetse ngo bakumvikana no mu bindi bikorwa birimo ishimurwa rya bamwe mu bagabo ngo bakajyanwa mu gisirikare bahatirijwe mu buryo bukomeye bw'abandi bakagenda baburirwa irengero bikaza gutahurwa neza n'ibitangazamakuru biri ku mirongo y'imbere ku rugamba ko bagabo barimo kugenda banyuruzwa ku mirongo y'imbere ku rugamba bamwe barimo kwitirirwa nk'ibyitso bya FARDC yewe n'aba FDLR ngo bakorere leta ya Repubulika Demokarasi ya Kongo ibyo byose ngo bifite ikintu bisobanuye ku rundi ruhande ndetse ngo n'ibyiswe neurotique byakomeje kumvikana muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo byaba byarahinduye isura ndetse ngo kubwumvikane hagati y'abaturage ku mpande zombi zishobora guteza impagarara ku buryo bukomeye ariko ubutegetsi bwa Kinshasa bugasobanura ko mu gihe ibyo batigeze babitangaza mu itangazamakuru ryabo cyangwa ngo bagaragaze propaganda zihariye nk'uko bakomeje kugenda bagenda babakorera lobbying babibashiraho mu buryo bukomeye bikumvikanisha ikindi kintu gikomeye cyane ngo gishobora guhinduka urwirwazo hano muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo n'impamvu ikomeje kugenda neza neza nk'ikinege politike ya hano muri iki gihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo ariko ibyo byose nyuma yo gutahurwa bikomeye cyane n'igisirikare na etat major y'igisirikare cya FARDC
nigiye guhondagurira muri izi nzuru zabo bakomeje kugenda bavuza cyane cyane bamwe mu ba M23 bakirwaza mbe n'ibyo bipropaganda bikomeje kumvikana kuri urundi ruhande ibyo byose ngo naho abantu bizagera ndetse ngo bikorwa nibyo birimo kwivugira ku bigendanye n'icyiswe rezilita nziza zikomeje kugerwaho mu buryo bw'ibanga rikomeye muri ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Si ibyo gusa ariko nanone kandi kuri urundi ruhande haravugwa sake imiripuko ikomeye cyane hagati y'igisirikare cya M23 ndetse n'igisirikare cya FARDC. Yewe ngo n'imbunda zikomeye cyane za zindi muzi za mota BM22, 23 and 24 zongeye kumvikana ku kibuga cy'umurwano zishiyaringa ku ngabo za M23. Kuvuga neza ko umubare w'abasirikare batari bake ku ruhande rwa M23 babarirwa 84 bose basize ubuzima. Ingabo za M23 bakomeje gukorwamo akazi gakomeye cyane n'abarwanyi barwana ku ruhande rw'ingabo za FARDC. Birumvikana reka twerekeze muri Binova aho ingabo z'Abarundi imiripuko yari ikomeje, naho byumvikanye neza ko abasirikare babarirwa 94 nabo ku ruhande rwa M23 basize ubuzima. Bya nyabyo ngo ni imiripuko yari iteye ubwoba muri operasiyo y'ingenzi yagaragaye ku mirongo y'imbere ku rugamba. Izi ngabo ngo ni ukuzitinya bya nyabyo, ibintu birimo kumvikana kuri izi ngabo byo ni akasamutwe, yewe n'indege zikozaga ibicu ndetse ngo ni ibintu byashirishijemo neza neza abarwanyi ba M23 ngo barahunga, ndetse ngo izi ngabo zigomba kuba zigera neza neza mu bice bitandukanye M23 yagiye yitira ngo ibyo byose bikongera bikagaruka mu maboko ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ariko nanone ikintu cy'ubusahuzi bukomeje kumvikana ko aba M23 barimo gucukura amabuye menshi hano muri ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Yewe ngicyo barwanira ngo cyamenyekanye ngo ni ubutunzi n'inda zabo zabananiye, ariko bagashira mu byago abasirikare ngo bafatanya ku ruhande rwa M23 ndetse na bamwe mu basirikare babeshwa mu buryo bukomeye. Yewe ngo barwanire M23 ngo harimo n'abakongomani barimo kuzira ubusa mu buryo bwihutiyeho mu banga rikomeye, abo bose umunsi ku munsi bikumvikana baraswaho amabombe karabutaka, kandi ngo bigaragara neza ko ubutegetsi bwa Kinshasa bwegereje umutima ku bigendanye n'ibirimo gukorwa n'umutwe M23. Noneho kumvikana barimo gusahura ubwo busahuzi bw'amabuye y'agaciro ndetse n'ibirombe umunsi ku munsi nijoro barara bacukura, byose byongeye kumvikanisha ikindi kintu gikomeye cyane ubutegetsi bwa Kinshasa bushobora gufata uwo mwanzuro ukomeye, bikongera bikaba bibi kurusha. Yewe na za mbunda mwumvishe za rongo aruteri zagiye zitonderwa gukoreshwa ku mirongo imbere ku rugamba, izo zose bivugwa neza ko zishobora kuza mu miripuko ikomeye cyane yiswe intambara nshya igomba kugabwa ku mutwe M23 bakavamo ari ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Bya nyabyo ingabo za Sadeke ndetse n'abacenshuro, yewe aho baherereye aho ni muri Sake, bakomeje kugaragaza neza ko ibigendanye n'urugamba ari byo bazi neza, ndetse ngo ibigirwa rezilita nziza cyane zikomeje kugenda zigaragara umunsi ku munsi nyuma y'igihe kinini bitumvikana ko batarimo kurwana mu buryo bukomeye nk'uko byari bisanzwe. Ariko nanone nyuma yo kwakira ubutumwa uvuga kwa Félix Antoine Tshisekedi ndetse no kubona ibyo M23 irimo gukora umunsi ku munsi, ibi byatumye neza neza umujinya w'abasadeke wiyongeramo uburyo bukomeye, yewe bikavuga neza ko hari urugamba rurimo kugenda, hari urwanurwa rurimo kugenda rurota. Yewe muri ibi birindiro byabo bya M23 byose bivuga neza ko hagomba kuba hategirwa kimwe bya nyabyo n'iby'imikino birimo ubutegetsi bwa Kinshasa umunsi ku munsi buhamagaza abajenerali biga ku bintu bitandukanye birimo kugaragara ku mirongo imbere ku rugamba ndetse bagafata ku myanzuro y'ingenzi igezweho bigendanye n'abasirikare barimo kugenda bagaragaza neza ibikorwa bihambaye cyane bya gisirikare hano ku mirongo imbere ku rugamba. Ku bigendanye na financial bavuga neza ko
nta kibazo M23 ahubwo irazi gahunda no kurwana kugeza ku rupfu kandi ngo bakarwana mpaka agati gaturitse bakabirukana mu butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Amakuru agezweho kuri wa gatatu muri ijoro aho hakomeje kumvikana inkuru z'ingenzi ku mirongo imbere ku rugamba narwe tugiye kukugezaho twafatirijeho neza ingingo imwe ku yindi aho ingabo za M23 zikomeje guhura n'uruva gusenya mu bice bitandukanye imirwano yakomerejemo ingabo za FARDC zirimo kurimbura ndetse ngo zirimo kohereza mu kuzimu aba barwanyi bo mu rwe M23 aha turaza kugaruka mu gice gitandukanye turimo muri sake aho bita rutobogo madimba hongeye kumvikana imiriro aba M23 bagabweho yewe birukana nka kibuno mamaguru mu buryo bukomeye cyane bonatakariza abasirikare benshi cyane bivugwa neza ko hari n'intwaro z'ingenzi zagiye zifatwa ibyo byose biri muri raporo y'ingenzi igeze muri itamajori y'igisirikare cya Repubulika Demokarasi ya Kongo si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande turaza kwerekeza muri Minova ingabo z'abarundi zikomeje gukora udushya ku mirongo imbere ku rugamba zikubise abarwanyi ba M23 babura ayo bacira nayo bamira ibintu byabahindukanye ndetse ngo byabindi byo basesenguzi bitangiye kubibana bya nyabyo ku mirongo imbere ku rugamba ko ibigendanye n'urugamba M23 yishoyemo ibyo byose zabyicuza ndetse ngo nahihuriye na financial ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu bikorwa bitandukanye bya gisirikare ibi birimo kugenda bivugwa ni muri bya bibombe ibihumbi bibiri bigiye kuza bibagabwaho umunsi ku munsi bikaba byatangiye gukorerwa ikiswe application mu bice bitandukanye hano mu butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kandi ikiswe rezita zikomeje kuba rezita ku ruhande rwa FARDC umunsi ku munsi harimo gutangazwa mayiti ndetse n'abasirikare benshi bakomeje kugwa ku mirongo imbere ku rugamba bya nyabyo ikinyamakuru kiri ku mirongo imbere ku rugamba nanone tazama kije gutangaza inkuru ikomeye mu bigendanye n'abasirikare ba Kenya bumvikanye binjiye muri ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ariko nanone bikaba byavugwaga neza ko batazi ikibazanye muri ubu butaka ndetse na bamwe mu banyekongo bakaba bakaniye ku rwego rwa nyuma ko nabo bashaka muri ubutaka bwa Kongo ese baje gukora iki nyuma yuko bagaragaje neza ko batari buze kurwana yewe batarwanye ku ruhande rwa FARDC no kubasubiza inyuma batumva batanabona byose byongeye kumvikana mu nkuru zikomeye si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande imyiteguro ya indi bise rutura iri Kinshasa neza neza ibimenyetso bitangiye kugaragara mu buryo bukomeye ese mwamenye neza ko umuhungu wa Habyarimana Jaraki byanyabyo yahuye na perezida Félix Antoine Tshisekedi biga kubigendanye n'umutekano uri mu rurasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'ibigendanye ngo no kwihorera kw'ingabo za FARDC ku gisirikare cya RDF kiri mu butaka bwa Kongo ibyo byose byongeye gusobanura ibintu bikomeye cyane ndetse hongera kugaragazwa izindi ngingo ziremere cyane mu busesenguzi natwe turi buze kugaruka imwe ku yindi FDLR mu buryo bukomeye cyane yabigiye kongererwa imbaraga zikomeye yewe nk'ikiswe community yahawe n'igisirikare cya FARDC yabigiye gushirwa ku ntera yewe nka bya bindi Félix Antoine Tshisekedi yahoze avuga ko igihugu cy'u Rwanda zacyongera ku gihugu cya Kongo bya nyabyo ikabinara mu zindi muri ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ngo waba ari umugambi wanogejwe neza ndetse ngo nubwo M23 ngo yagaragaje neza ko ari propaganda zitandukanye zagiye zigaragara muri ubu butaka ngo bikongera kwerekanwa mu yindi sura yo kubongamira abaturage ndetse n'abasirikare b'igihugu cya Kongo bakarabagaragaza nk'inkozi z'ibibi ibyo byose ngo ni ibintu bigiye kumvikana mu yindi sensibilité itangaje natwe twamenye neza mwese muze aho muri hose mu bice bitandukanye by'isi duhurire kuri iyi page ikubiye hamwe by'umutekano politique na diplomatie si mukande like subscribe tujye tubana mu nkuru zigezweho umunsi kumu n'urugamba bise imberenge rwabaye ku ruhande rw'ingabo za FARDC ndetse n'ingabo za M23 yewe mu masaha abiri ashize nibwo hari bifaro bya bindi byaturitsaga ibibombe karabutaka
jewe abyinshi narwo amenye amazina yabyo ariko menyereza ko ari amatanki mashya arimo gukoreshwa ku ruhande rwa FARDC ibi bifaro birimo gukoreshwa ngo bifite ubushobozi bwo kurasa nibura mu birometro 2000 ariko nanone ngo nuko ingabo za M23 ngo zatatse mu buryo bukomeye nyuma yuko bamishijwemo amakompora 3 ngagahitana abasirikare bagera kuri 71 ba M23 ngabandi bagakizwa n'amaguru abandi bakajya mu myobo ariko ibyo byose nkaho bidahagije igisirikare cya M23 kirongera gituruka inyuma mu buryo bw'ibanga rikomeye babogoteramo hagati bahita babakoramo akazi mu buryo bukomeye ndetse ngo bose hamwe babarirwa 101 ngo bahasize ubuzima bya nyabyo amafuso yagaragaye atunda mayiti ku buryo bukomeye ndetse ngo ibi byose ngo ni igitero gikomeye cyane cyagabwe n'igisirikare cya FARDC ndetse n'ingabo za SADC mu bitero byo kwihorera mu buryo bukomeye nyuma yo kwakira amakuru avuye mu butasi ko M23 ishaka kunyura sake neza neza ikaza yitwaje ibiturika biremereye ikagaba ibitero ngo biremereye kuri iki gisirikare cya SNDF kiri mu butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ariko nanone yemezwa neza ko amakuru y'ingenzi nyuma yuko bayahawe bahise babanza kubataka mu buryo bukomeye yewe wakubita hababaza umwanzi w'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ariko nanone mwibuke neza ko ari birometero bitageze muri 15 kugira ngo ukandagire mu mujyi mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru ari we Goma ubundi ngo niho hari igikuta karabutaka n'ubundi cy'abasirikare baturutse imane zose muri ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nako gace kitwa Rutobogo muri Sake bumvikanye iby'ibyo bikorwa biremereye cyane bya gisirikare byakozwe ku ruhande rw'ingabo za FARDC si byo gusa ariko nanone kandi ku rundi ruhande biravugwa ko mu gace ka Madimba turacyari muri Sake naho humvikanye ikintu cyiswe intambara rukokoma yasize aba M23 nabundi 32 basize ubuzima mu bisasu ngo bameshijweho indege ya Suko 35 yongeye kumvikana bwa kabiri ku mirongo imbere ku rugamba nyuma y'ibitero mwumvishije byabereye mweso igakorayo igitangaza gikomeye hano muri Sake naho bivugwa neza ko yahagejejwe byose ntibikomeje gukorerwa ingabo za M23 zigatungurwa mu buryo bukomeye ndetse ngo zigaterwa n'ubwoba n'ibikorwa bya gisirikare bikomeje guhangayikisha bikomeye bikanabatikisa ku buryo bukomeye ndetse ngo bigamije neza neza kubarimbuza nk'uko abasesenguzi bagiye babigarukaho mu nkuru zikomeye zagiye zivuga umunsi ku munsi bamwe bakabita abasazi ibyo bavuga ngo nabyo bazi ngo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bigaragaza neza ko ifite intege nkeya mu kibuga cy'umurwano ndetse ngo nayo ubwayo ngo nabwo yishoboye ngabasirikare bayo ngo naba ku rwego rwo hasi ngo bameze neza neza nk'abagore yewe bagahera ko bakavuga n'igihugu cy'u Burundi ngo nubwo ari ingabo bari bizeye ko zizagarura umutekano muri ubutaka bwa Kongo ibyo byose bakabitangaza birenganyije neza ko na usangira n'udakoramo ibyo byose mu bikorwa bishya ngo bizabahindukirana bya nyabyo bikabarimbuza ndetse bagatakaza abasirikare benshi urupfu rukabanukaho bagatangira bakigaragaza amaboko bakayamanika abandi bagakatirwa urwo gupfa intambara igahagara muri ubutaka bwa Kongo yewe ngo bisa noneho nk'aho byashoboka abasesenguzi bongeye gushinga hagati n'akadomo kuby'ibi bikorwa bikomeje kumvikana si byo gusa ariko nanone kandi ku rundi ruhande Minova aho abasirikare b'Abarundi bari bamaze iminsi bitsindagira ku bwinshi yewe hakavuga deployment zizanwa umunsi ku munsi hano muri iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ingabo z'Abarundi ingabo za M23 zigatangaza neza ko ngo ziri kwiyongera ku bwinshi mu buryo bukomeye ariko nanone muri uko kwiyongera muri ako gace kw'ingabo z'Abarundi benshi umunsi ku munsi ngo bategerezaga neza aho intambara izatangirizwa n'iki gisirikare ikaza kuvugwa neza ko ngo zizakora akantu mu buryo bukomeye yewe n'ubusesenguzi bwagaragaje neza ko mu bigendanye n'ingabo z'Abarundi ngo M23 ngira zitinya mu buryo bukomeye cyane
nyuma yuko ngo ibi byose bibaye ndetse bikumvikana hano muri Minova ngibitero bikakaye byonye gutangizwa bivuga neza ko basharinze ku birindiro bya M23 na nubu nyuma y'isaha imwe imirwano ikomeje kuri uyu wa gatatu ndetse ngo biracyaba mu buryo bukomeye rezitazingenzi ntabwo ziri zatugeraho amakuru.